se chini rwa se mese kuro guam hambara kavin hore batini ni mnyato ni mera kuro guam jita mcha waka kavu ngai gawe gami ingom hani ho chanya mucha ni ruti ni ruti kuro batini ni ruti kuro kavu mnyar guai ni ushawa ni muri chiji gu hani chajere mungu hani gasi chini mukuri chini na kuri gasi chini na mbawa ni yamundi biza biza sena wabivaris chup hagara bazo ngumgira gasi na ufiti dia kumbi hayo na sura ona na buri chongo gira muzika juu ni tuaji zibjago zibjago samga kwa yangu ni wanu itati rekana kana gari yangu wako tuaji zibjago baratwibasha yo babibye ngo babibye bakagusiga nakibazo mvura bwa ugambo bwacu nduvago banyiba nge nditungo ndi television ndi byombo ndi kimuri byo byose ku buryo banyu ari bya byase uvuze mbambo numeze nk'itungo ubona meze nk'itungo kuva umunsi rawo menye ko nariryo uri sangaye nk'itungo ubona meze nk'irihe nimwe ririnduru cyangwa umaze kurira ubu ngo muragufasha kagukomagura kajya kurega kwa nyuko wavuga ibiki koko kugena gitumiye kuko kiri heye mva kanenge kukishakira ariko ari kireba nabe ndagiha ni inkondo kibwa usubundura rinda wishimagura mu mutwe wankora iki unibeshe nagukocora bakampu eh nchimbye kubiza unibeshe wahita bona gufunga sunguwe bagufungira gereza zabana zirahari bakita kujyana nyagatira kagira bakagupfuja uje n'ufunguzo rufunze agaserika yo kwa wice muri kurangenga bampfuze wahita bona zijugura ari rwamenya aho ziri kujya ngo wifungure ibeshe se nyine kandi njye nagukocora kuko nageza yimbwa nageza zimbwa ziriho ahubwo se wowe ko wasaza ubona uri iki muri make ndi umugabo uri umugabo ariko wowe kibwa njye nagutumira cyagaze hano mu muhanda uri gukora iki ngo nyine wabuza butuma uranwe wowe si yo wituma cya kibwa none uranyemeje umugani wawe nagutuma gabuza batuma wowe si yo yituma niya wasanga sha yabuza papeje ni kakakubwa ngo wowe ugende ufate iwanyu ugende umwitumire ureke nacyo kigire cyo Ije kibasumba kibasumbye urwenye rwiza niwe mvuganye gasikira nta wundi di kandi wa Koko amdamu wewe ugira ubwenge ndicira ukanwegesha ibikapu byawe iyo uri kujya niyo ndi kuva njye hari urugendo ufitanye nawe hari uwafite ibikapu bidafite discipline ubuntu kibona nta cyarangariye mu telefone ikizi byo kirimo kikaza kirwa kibangamira abantu bari kwigendera gusa warangije kuruka nakorangije kuvuga nana isi usibye no kuruka umva wanjije we cyangwa wangirwa musorewe uri nduvuga gakapu ari wowe rakagakapu ufite amaso ni harara ubwo rero wayagaye ubona kumenyana n'itembagaza ureba mukaye kimono kibungo kimono kimono urangije rero ngo uratangira mbese usa nayo ibintu by'ibigambo byinshi umva nta gihe mfite cyo kugutaho yewe igihe cyo wagitaye kiri ariko nkawe urike uri umugabo uri umugore uri umukobwa umweze kwishiga urike kayo ngoko ubundi sawa utinyuka kumfata kukaba kuri iki uri umugabo uri akagabo uri sombirije uri igiki umva madamu tanzamura ko karimi kare kare nkagaca ubundi sawa na gutendo nyizunguza imbero zunguza iyo myondo zikara amatafari zikara ibyo byandangaza bikangura mu bintu byo narindi gukora umva we barakubeshe ariko se wa mwana warari ndumbwira gutyo ko kunyuza wandi muri sport nigendera hari kintu wewe waruri gukora cyakora niba ukora kora nanjye ubundi muri sport kugira ngo mpangane n'abantu bakora kora ubundi mbame n'umutwe ubwo nawe uri mu mubare wabo ngomba kumena umutwe ahubwo zikuri mada abajura baratuzengereje nanjye gakwavukanye kuno
naribikiye ukazaneza imbere harakajyanye jonda ahubwo reka mufashe muri sipo kujya tuzaye tufatanya nyine kuba kubita ubwo zaje watumenyera reka nago nkura nakagabo kareshya nkawe kagwenge ubwo aragira nkujyane muri siporo maze ugire rica ube wikubise hasi noma kwikubita hasi noma hano kuguterura nkujyane wanyu aho uvuze kuri da ubuse nakwiki kujya mufasha wa majuru reka nta ufasha bwawe nkeneye ubu ngubu ngewe sigaye nihagije cyane ku buryo sigaye nkubita n'aba mafia bananiranye Zukuchimboje kandi ubiki kiguye nagiye mu kiro dore kuguye mu kana biherutse. Eh uvuze ngo guhemuka. Uya madana ngari ko mvuze rwose naye mvuze ngo umugore kazi mu bya siporo. Nago yanyigisha nawe ngo ajya ugora nabaye mu kiro. Eh nari ngize ngo ubujya ukunde abahanga sigaye nkomeye nk'urutare nka beto. Uburi no mujura nti wacu no mucyu. Nahita nkuvuna. Kabisa biragaragara pe. Uri kuvuga nk'umuntu ukomeye ewana wanyweye amata y'incyucyu. Usko uri kuvuga kurusha nyiramubande. Nyiramubande yiruti ni taiga. Cyangwa se umwami w'ishyamba nabwo ingore kabisa madam wenda bona nakwigiraho byinshi sawa ubu ngiye kukwigisha ariko ndashaka kuzari kubita nka gentile ubu ndabuka ngo fita kana kameza bi umva gashobora kugufata kakagukubita ugahaye tere namenye kagata kayaragaza kakayatura nka hasi kabisa madam niyo mpamvu nshaka kunyigisha uburyo ngenda nange ngakomera nk'urwo rinjirwa abo bantu bose bagenda bahotera abandi bagenda babiba nyine imituga abantu baba baravunikiye ntajya mbukubita muri iyi foto ngagera ngayikura ngayikura ariko kukwaka agakapu nyine ukuntu natumye daba ngaho reka dutangire hasi mabere ajya ubu ngiye gutangira niruka ibyo nkora nawe ubikore mpambara kabiri ntore batinyira imyato n'imena bakorerwa mu gitaramo cyabo gaka umwega wegamiye ingoma ngo ni inkota y'umuco ni rutini rutikura batinya batikura akaba umunyarwenya urusha abandi muri iki gihugu ngo ni icyogere mu nkuba ni gasikiri mukurikirane kuri gasikiri namba wani yewe n'ibyiza byose niho bibarizwa hege kibasumba kibasumbye urwenya rwiza niba mvuganye gasikiri nta wundi di ubuse kiriya cyane cyabikorara kureka mbe ntegerejeho gakeye wasanga kiri kubyitorezaho ibaze kiramutse kibijyanye n'amafaranga arimo papa yampaye ngo njyane kuri banki narangiza sinyengezeho nkabanza kugenda n'iryagatura ku basore mana mu ijuru papa ndamuzi noneho yarivuniramo pe umuti w'ubura karingewe nasanze ari gasikiri mukurikirane Niwe utambwa ko nawe yakuriye iriya nibandi ruharwa ubwo nyina nawe yakuriye ihangana Sha umva nkubwire yivye benshi ariko ivyange byo ntabwo apfa kubijyana gutyo mana ndetse njyagomba kumukosora ndetse njyambona Sangi ibyiza byinshi urase gute magare nimutari ko si gitobo nimutanye Nasi iki none nakusigaye ari kumuke Ahubwo we na mukufite akira wemba nkureme we nuza no kuca kubite kamwe nyine ngurira kano urahaza aho kusa Gasa nese nako wakame kuka ujya toza ngaho genda wowe unsanga handi gusa nari bi na ugenda ndakugura gacupu iminsi ndifite nenya busa umwe umva basa Natewe story rero ejo bundi merutse gukata ahantu ndi kugahira ngeze pfo gatwa makubitana n'umukobwa afite akabaga banda karasheda tangira ko wasanze mu miliyoni nyumve ubwo asuzagira umunwa kugeza rya aba twe turi kumwe ndabyibuka neza nageze iyo bya kabage kanye ngafungwe nziko mani na rashe boro za danje ziko wariye tu he baba we pampa ko taxi noneho ndabagawa ya ino wenda iyo umuntu ashaka kwa ari umwana ntabwo namenye ibye aho nakora gutero umva ruremere funduye nsanga mu fondo te ikirori Mba singu beshe mwondo. Haru mwosu ziyo. Kiwa na stia ya nyoko. Nekare suza iwa ya nyoko. Nuhi sasi gani. Che, abasa ukumbe mura anga. Ya kumbona kunga atarika mabija kuzuba. Fata sha. Shuru kukori chinga uza kazi. Kukichu hachi wachati. Kiza tuwatu kwa koze. Hii, haru humo singu mba magazi. Harimo moros. Bwa, mifu kwasi. Tukufashe. Mama toza we. Uzimba haga na ataka ili kujango. Chira chidamu nyake kano kakapa. Nibji chidamu. Nibji chidamu ho. Oa muriye nta ntangaro na nakuruka ahubwo se mwari kugugu duki za mpunda yehe urwenye rwiza ni wowe urugira andi wa ehe ndakibone reka nze ngafate ntabwo nonzore nka rwibure kavunagure kubyo katazongera gutinyuka kwiba mu mama nkanje mabwira mwebwe mwigira isoni iki Nagwa murakura utamaye ibyanjye Mama
masora kubaza iki wanje uyu nguyu ko gufashe ni wa uti nyine narashobora kandi uzi ngo naruka ndaruka sege ndi nkoko ndakura nko kero kasiga bare umva babwire noneho tugiye kumwaka n'utu twenda yambaye cyane.